Maze iminsi 3 yose nshakisha ahantu najya. Maze iminsi 3 ntarya. Ubu se n'iki cyaro uzahashobora? Iki cyaro ntunzwe no kuba nagiye guca inshuro, nkahingira umuntu, nkabona kubona amafaranga yo gutunga urugo. Mbese ubu ngubu uzabaho gute muri iki cyaro, mbona uri umuntu uri umunyamujyi? Dukore iperereza ku giti cyacu. Kuwa gatanu niba urahazi. Nzabajyana aho. Tujye kumushaka ahantu hose, tumushake, twikorere iperereza ryacu. Ndabizi tuzamuha. Mu masaha 24 tuba. Noneho ikintu umuntu wese tuzasanga birimo nta mbabazi. Reka mubite mu maso, tujye kureba. Ibintu byo ntabwo biratangira, banza tujye kurya. Ese ni wowe? Bimeze bite se? Ese ni sawa. Yosha, ni ukuri urakoze, nzaniye umuceri, nzaniye amavuta. Sawa rero, ubwo nzagaruka saa yita ahari. Murakoze. Nawe urakoze. Iki mbega ibogari sharatifa we, Sinzi ko nari nabuze uko nifata. Wifa kubera iki? Umwicanyi we. Mani mubangu. Ese kugenda gahoro ubwo ndagenda, ubundi ndahaza aho ndi. Turumva mana, ahantu tugiye ni herahe gushaka Gatari? Tugera nk'amasaha Hariya 2. ndi kubona. Hariya nyine tugera nk'amasaha 2. Turatega moto. Nta Ngo amasaha 2, twe turi moto cyangwa turi imodoka? Hano urumva na moto yacu. Dutege moto cyangwa tugende. Aho ari kubona turi abantu cyangwa ari kubona turi simba, twagenda hari ahantu ndi kubona hari udushyamba n'amaguru. Ndetse nugenda ugafata imodoka ya Siko ariyo mutwara Okay, hariya. muze njye gufata ko mfite perime, ndabatwara. Twara. Hano hari burete, tubanze basi dushake dutege imodoka. Twagabanyije ubucucu tukagenda mani vuba vuba. Mani, hari ahantu turahagera. Hari ahantu we ari we wahagera. Twagarukira mu Tuhagera se saa moya? Ngiye ko nahagera. We niwe. Wese kuko mbere agahungu reka twe turi abakobwa. Nakikuyemo ubwa tukagenda. Cyane, reka dushaka tubireke. ya moto. Tubireke. Ese mushaka ko tugera izuba Tubireke, ryavuye? tuzabwire sayida dutware hari ahantu wahagera. Sayidi ntabwo dushaka byinjiramo, ari kuri mubi. Nuko yigize maneka arakabya ku Nuko buryo tugera n'amaguru. Twazamuka umusozi tukawurangiza ngo Okay. tujye. Ntarebe ngiye noneho ndabereka inzira hano ya hafi ya panya irahita ihagera twihute. Mu ishyamba. Mu ishyamba ntabwo ari mu ishyamba, Baba ntabwo ari mu ibikoko ishyamba. sigare badupfiriye mu ishyamba. Iki ngiki ibiko ibi bindira kwica. Se kuki kaba gafite umushiya wajya usobanurira Ngaho abantu? reka twubahane, turakubitamo hariya muri ya nzira, turagenda amasaha 2, wenda nimba nituracapanye n'isaha 1. Amasaha 2 urayazi cyangwa yumva kuri radiyo? Ari nawe ugeka, tujye tureka gukabya. Amasaha 2 wayagenda n'ibirenge. Tugenda. Ibaze ko ayo masaha 2 ari panya, ibaze noneho ducishije umuhanda wa Sawa. Nyanza. Hariya hari amagare, turayatega tugende twihute, sibyo? Tugende ntari, ariko dutege moto niyo yihuta. Moto ifite amafaranga. Gase ubu ahantu amafaranga wayaguze ndayakuguriye. Aya mazi uri kumena ni wowe wayavomye? Sisiro rwose ugomba kumvomera. Ndi kuvomera? Wowe mugore wanjye. Ariko reka nkubwire, abagabo mugira agasuzuguro. Guhera uyu munsi ujye ujya kwivomera. Asishari kusiga warahindutse. Niwe watumye mpinduka. Guhera uyu munsi ujye ujya kwivomera. Hasi mbabarira, narahemutse. Gutunga ntacyo ufite, nkuzana iwanjye ntacyo ufite, uribuka nkusanga muri geto ntacyo ufite, inzara yarakwishe, yarakugize umugata, uribuka ibintu byinshi. Sheri, ndabyemera, mbabarira. Umva nkubwire. Birangire. No, jya ujya kwivomera. Ese ubu nzajya kuvoma uri hano mu nzu koko? Kubera iki? Hano nta Ese ubwo umugabo ni undi, umugore ni? Hano nta mukozi tugira, hano nta mukozi wo kukuvomera. Uri umugore muri uru Nta gicumu guhera n'uyu munsi, ahubwo ujya wirarana, ujya urara muri saro. Ikindi Ese ubwo urubyiruko uba urumva ibibazo bishoboka? byawe ndumva nabi, ibibazo byawe ndumva bya nabi hasi, babarira. Sheri, basi. Niwe watumye mera gutya. Sheri, mbabarira. Ah, no, mfata, niwe watumye mpinduka, niwe watumye mera gutya. No. Basi mbabarira. Niwe wampinduye, sibyo? Simusabye imbabazi. Nyemerera rero, nimba waremeye yuko narakwihanganiye, babarira. Mbabarira, ntabwo nzongera kuguteza. Ngo jya guhaha, ngo mva mubwire, ntacyo nemeye kwitunga, sibyo? N'ubu nabishaka. Nanjye gusa ndi mu buyobe, mbabarira ubundi. Ubu singigukeneye, noneho nanjye singigukeneye. Eh, wanyanze? Eh, singigukeneye rwose, ni umuruho, uri kumva? Imana ishimwe kuba nta bana twabyaranye. Igendere rwose, n'ubundi nitunge, n'ubundi wambwiye ko ngomba kujya nitunga, sibyo? Ashe, buriya bugabo buzana. Ntabwo umugabo ari ukuryama mu buriri, uri kumva? Ntabwo umugabo ari ukuryama mu buriri, ntabwo umugabo ari ukwambara ipantaro, uri kumva? Ntabwo umugabo ari ukwambara ipantaro, ntabwo umugabo ari ujya, umugabo ni ibikorwa. Niba udashoboye kuntunga, njye nzitunga, sibyo? Kuko n'ubundi ndi kwitunga. Ngaho ngaho hasi, jya wivomera. Ubaye iki se? Bigenza bite ko ndeba uri n'amasafuriya y'abandi? Bigenza bite? Ubaye iki n'amasafuriya y'abandi? Ayo masafuriya se yakwiye? Uyu mugiraneza umpaye udushaza ngo nirire, ariko nari nkwe n'ubu bwarahibye, ruranyirukanshije. Ntabwo cyangwa ibibuga byinshi. Kandi umuntu arashyiramo imboga nyinshi, wenda umuntu aradahabwa uyu munsi. Nyinshi. Hari abantu beza b'abana beza. Wari uzi ko ngo batajya batanga ibiryo? Ngiye mbona agakecuru. None se kaguhaye n'isafuriya, arayiduhaye se tujye tuyitekera? Oya, yambwiye ngo nze kuyimusubiza. Arakoze, uyu muntu ni umuntu mwiza pe, arakoze rwose. Ahubwo zane twa tuboga nze nzivange ziteke, cyangwa nze nakayiko mbanze ndye. Ariko sima, ibyo bintu murabyigira kugeza ryari? Njye yo kujya, njye ntabwo nari nzi aha hantu nzanye yo kujya, nzahagaruke dore sinahakunda. Wari wabaze, umva, haracyari urugendo rurerure. Turagenda isaha yose, nka mu dusaha 2 buri turagarukira. Watubeshye ngo turatega amagare, nta nayo ndi kubona. Vuba tumanuke hano mu rutoki. Ah, wallahi ntabwo nongera kugenda, ngiye Dore moto kwicara ngizi, hano. zana ya mafaranga utegere. Ntabwo watubeshye ngo urayafite. Ndayafite se n'ayawe? Ari ndaguma hano Saida dutore, ntabwo mpava njyewe. Kabarira mama, utaza guhamagara Saida. Nase umuntu hano hantu turi ni he? Njye nari ndabategera ntidutaha. Ntabwo njye Reka ntaha. tumanuke. Nidutaha nta nubwo turagera iyo tujya ngo nidutaha. Yatubeshye amasaha 2, basi tubwize ukuri ngo hasigaye urugendo rungana gutya tumenye aho tugiye guca. Ubu turi muri quartier, niho turi muri quartier. Twabirambiwe, ndinzemo kuvunyukira njye hejuru y'ibyo bintu ngo turi muri quartier, turi muri quartier. Quartier itarangira. Tugende. Ngaho ijyana. Okay, tugende. Ari niwongera kutubeshya ndakwera. Dore ntihari hepfo, mana, twihuse. Ari gora abeshya ngo ntihari hepfo tukajya. Latifa. Latifa. Ali. Ali. Latifa. Ali. Latifa. Latifa. Se abana bari he noneho? Ali. Ali. Se abana Ali. Ako se abana bagiye muri iyi mvura koko? Latifa. Si. Yanjye irasenyutse. Abaza sha wa mufundi we. Niko? Nako nukavuga ureba boss. We gitera sima neza, inzu yanjye irasenyutse. Turayirangije. Ngaho tera neza dore nta ntabwo haragira. Urumva? Dore imvura yaransenyeye. Imvura yaguye ejo n'ejo bundi uzi ibintu yankoreye. Tera neza dore n'iryo buye rishyireho. Bimeze bite? Ni samani. Mbese hari Bimeze bite se kubona inzu yanjye yaguye wakintu we? Ntabigenje mute? Bazi ko byagenze, ubwo wowe byagenze bite? Ikibazo by'iwanjye uko byagenze. Iki se? Wowe urumva narinje kugira ngo mbabarire kabisa. Reka nirebere inzu yanjye iri guhira imibyeyi ntabwo mbisi. Nyine ubabarire iki? Ariko se wakoroshyemo orohamo ngiye uvugane nanjye. Ngaho vuga Dore ukuntu nawe. ibintu bimeze sibyo? Uravuga nirebera inzu yanjye itongera guhanuka. Nuko vuga. Nyine njye nagiraga ngo mbabarire sibyo? Naraguhemukiye ariko noneho njye nshaka kuba mushya kuri wowe sibyo? Biragucanze se? Urabizi njye ndagukunda urumva? Kari agakobwa nuko kari kajemo kuriya kakashaka kundarura ariko noneho njye nitekerejeho. Igu. Nitekerejeho urumva? Utekereje iki? Nyine wowe nshaka kumbabarira tukomeza nk'uko twari tumeze. Ariko se ubundi reka mbabwiye. Ubundi ntabwo reka umuntu yarye ubundi wanjye yaba ibiryo. Ntabwo wabirya ngo uhave. None ubu uje kusaba imbabazi. Nyine mbabarira kabisa naraguhemukiye. Uri gusaba izo kujya he? Zo kujya mu nzu, zo kujya tujye duhura tuvugane. Numva ushaka uri gusaba izi. Nshaka izo kugarura Kujya winjiramo muri ino nzu yanjye iri nkongera nkizerwa aha ngaha kabisa. Ubwo ngubwo. Hari umuntu nabajije ko Urajya bigende. Ikigaragara ni uko ahantu wowe watuzanye utanahazi. Abantu mwabahanga bose twabaze hafi isantere yose. Turabaza santere abantu. Mureke tubaze bano bana. Abana babazi. Bana tubaza abana nibo bazerera. Nereka telefone yawe. Umuntu yarakubonye se yakwibagiwe. Kareke gucika intege ko kadutoba. Nababwiye ko ari firi yako muri polisi. Ngwino se. Zana hano. Bagiye bari. Ati umuntu yamuzi. Nta n'ahantu muzi ko nawe ubwa mbere. Zana tuze n'uyareka ntabwo muzi. Nababwiye ko abana ari abambere. Mwe muramuha. Ariko ari kurakarira abana b'abantu. Wagira ngo ari wowe wabikora. Kankubwire rero. Imbabazi wenda imiceri yanjye murayiriye, amavuta murayariye, byose murakonoje, uhise ugaruka. Nyine nanjye niyo mpamvu nakubwiye ngo mbabarire, ngiye kuba mushya kuri wowe kabisa. Gusa ntabwo uzatwara ibindi, ntabwo bizongera. Ubu nta bindi bintu uzatwara. Oya, njyewe pe nkubwije ukuri. Ubu se uyu mufundira umuhembe ubu uzanye amafaranga. Ayo turavugana ese birangiye. Turavuga se ko twavuga byarangiye ko agomba kwishyurwa kuko yanyagura inzu yaguye. Muri buvugare bufite akuka sha. Jewe niba umbabariye uriya rwose amafaranga ndayamuha. Sareka mubwire. Jewe rero mama papa ukuntu nteye. Ndiniga abapapa bose n'abanjye. Sinjya nimana imbabazi hano hose mba ni imbere. Urumva? Ngo ndakubabariye ariko ntuzongere kunyiba mani. Oya njyewe umva nkubwire sibyo? Ntabwo bizongera kumbaho. Ushaka abagore ngo batungishe iby'iwanyu. Ntabwo byakongera kumbaho. Rero noneho niba uri umugabo ugarutse mu rugo ndakubabarira, ushaka amafaranga. Uriya mutipe yakoreye mu 20. Ubu urayafite? Aya 20 ndayamuha. Ngaho ndakubabariye. Urumva nkanjye mama papa ariko uzamba kongera kujya guterura amavuta iwanjye, terura ibyanjye byose ubyirukana. Ubundi kariya gakobwa aragakuye ye hajya kwitwa ngo iki? Si Gihozo se? Ni Gihozo. Noneho wararebye usanga ndi kumurusha kuryohora, uravuga uti nzasubirayo. Arega wowe nuko ari kariya gakobwa kari kabijemo. Karuje uko karyoshye kunde. Ndagukunda urabizi. Kandi nawe ndabizi urankunda nawe. Ntagukunda se ko ari uko buriya wamwabanye kubera ibyanjye. Nyine wowe umva. Ngiye gutungana kuri wowe ku buryo uzavuga ati noneho ni avuye mu ijuru. Niyo mpamvu rero ndabatangiye kwemera kabisa. Bariyicariye iwanjye nyine ndimo nubakisha amazu yanjye, mujye muza muyibiremo nyine munyibe mugende, ariko ntacyo ndakubabariye. Umushyushyu se? Nta mushyushyu uri hariya mu nzu se? Urya n'agashyushyu se? Aya ni agakubita ariko. Eka iwanjye nta mishyushyu ihari. Uyu namara gukora nibwo ndi buteke kubera ko ntago navanga ino nzu atayujuje mwana. Ese warebye ukuntu utunganya niko numva ameze nabi kabisa. Ahubwo buca abahinzi buretse mu kanya ndateka ibizima. Harubwo nigaye ngo umushyushyu se? Haribi? Ubwo kambikuza udufaranga tw'uyu mufundi. Ugaragare nk'umugabo ari bugarutse nyine. Ariko nawe rero ukuntu uteka kabisa. Nawe uzasaba n'umushyushyu. Inzara yarakwishe agacetse. Ndaje kanze nzana amafaranga y'uyu mufundi. Ntangiye usaba umushyushyu. Yewe upfima barumani wanza n'icyo kunywa nyimwe. Abaseriveri ba hano bameze gutore cyangwa mwagiye kuvumba bagiye. Wowe genda fata urufunguzo kamushyire ukafundi ukamuha. Abaseriveri ba hano bameze gutore. Abantu banywa fanta bararenganye koko. Ikintu buriya ndakimara. Mabuja we amabyeri. Ntakibi ntakigenda. Abantu banywa fanta bararenganye rwose. Cya Primus cya Mobimba sha. Rero manze mwe n'abasogokuruza bapfuye mumwiyona. Yari aryohera akavuno umuheto. Abantu banywa fanta bararenganye, kubura kiriya kintu wakimara no kukirangiza inda yabyimbye iri hafi kubasitinga. Babyerisha. Izi nizo karitsiye nakubwiraga ngo narakubwiye. Rata mwiriwe mwaramutse.